Apôtre, wabimenye? Ibiki se sha? Umugore wawe ari hehe? Umugore wanjye habaye iki? Mbonye ajyanye n'undi mugabo. Ari kumwe n'undi mugabo? Yego. Aka umugore wanjye nari mu kazi se? Oya. Mubonye ajyanye n'undi mugabo. Ajyanye n'undi mugabo? Yego. Uteka bajyaga he? Umva, simbizi, mbonye bari kumwe, yakongera numvaga naza nkabikubwira. Umva rero sha, wa mugore we cyangwa wa mukobwa we, harya ubu mugore, ubu mukobwa, mu rugo rwanjye, urugo rwanjye ntabwo ari ikigo cy'amashuri ngo ndi diregiteri ucunga abanyeshuri aho bagiye. Umugore wanjye ni mukuru, umugore wanjye ajya aho ashaka, kandi abagabo bose afite basaza be, afite ba se wabo, afite baramu be. Ntabwo abagabo bose bari abasambanyi. Genda ye. Ubwo wari uzizanye ngo rero ngo ngeye icyo nguhereze, niba ari byo bigutunze uyu munsi uraburara. Mvira mu rugo, genda twara izo nkuru zawe, genda hirya iriya. Mana we, umva, yaba abagabo bose bameze nka apôtre, ingo zisenyuka zakubakwa.